Dumezo. Subscribe. Nongeye kubasuhuza abakunzi ba Dumezo YouTube channel nkuko bisanzwe muri kumwe na Dumezo aka kanya ntangiye kubabwira amakuru ya Kowa. Kowa rero uyu munsi turi ku itariki 29 ejo ni 30 atari cya 31 zabaho bizatewe bifata ukundi kwezi bivuze ngo asigaye umunsi umwe nyine kugira ngo Kowa iduha amafaranga. Hanyuma rero niba ari byo koko turabimenya, niba atari byo nabwo turi bubimenye, ariko bamwe muri mwe murabyizeye. Ntangiriye kuri Twitter. Kuri Twitter rero ahantu ntangiriye ni kuri account y'umuntu wese Satoshi Kowa. Ni umuntu nkawe, ni umuntu nkanjye, ni umuntu nguwo ari we wese uyu nguyu yise Satoshi Kowa. Yaranditse ngo yarapostinze ngo bari abantu bafite bakurikirwa cyane, ariko bayise amazina atari ay'abandi rwose, ni nka babandi abantu bo kuri Twitter. Nawe murabizi ari abantu baba bakurikirwa cyane kandi baba batanga icyizere cy'uko abantu babakurikira icyo batekereza ni ibiki. Ni ukuvuga ngo yaravuze se muriteguye ko hari akantu kari buze kuba, murabyiteguye? Uyu ati turabyiteguye, byatari. Uyu ati cyane, uyu ati minute kabisa turayiteguye. No ukuntu abantu bashuhaganye hema uyu ahita avuga ati si yose, twese turiteguye, uyu nati turiteguye, uyu ijana ku ijana twe turiteguye minute. Ni ukuvuga ngo uyu nguyu nubwo bwose abipostinze ni umuntu usanzwe nkawe nkanjye, nibwo akimara kuyipostinga, ariko urabona ko abantu biteguye minute. Ahantu rero najyaga nkura amakuru ya nyayo ya Kowa hano najye nsanga ntibavuze ku bya minute, ariko hano hari ifoto imaze amasegonda 49 bayishyizeho. Reka ndebe nibura muri comment zayo abantu baba bavuze bate. Afite icyizere gusa ngo kwa to the moon ibintu byo ngibyo, kwa to the moon ibyo bari kwivugira gusa ngo Kowa is the next Bitcoin. Kowa niyo Bitcoin yindi, abandi abangaba bafite kiri mintazi bari kuvuga ibintu bya mainnet. Hanyuma rero kuvuga ngo abantu benshi bashobora kuba biteguye ntawamenya. Hanyuma reka dusome iki comment cy'uyu muntu, ndabona asa n'uwarakaye. Uyu muntu asa n'uwarakaye ati so far there is no sign of mainnet, so the struggle is real. Hanyuma rero ahangaha yari ari kuvuga ngo nta kamenyetso na kamwe ka mainnet, kumwe ubona abantu batatanga ikimenyetso na kimwe cya mainnet. Ararakaye ati nta kamenyetso na kamwe ka mainnet. Hanyuma noneho ati za struggle zisi zitegereje noneho muri quarter 4 mu kwa 10 kwa 11 ndetse no kwa 12 hagati aho ngaho niyo quarter 4 cyangwa se Q4. Hanyuma rero uyu muntu ashobora kuba ameze nkanjye, kuko ahereye kera avuga ibintu bya mainnet bivuga ati noneho guhera igihe yakavugiye noneho ubu ngubu ntago azongera kuvuga ibigambo byinshi, nta nubwo azasiba account ye, no azaceceka yiturize, ntago azigira avuga amagambo menshi, nta nubwo azigira asiba account ye, ahubwo azareka abandi nabo bagerweho bavuge bumve nabo mainnet nitaba bumve nabo uburibwe yakize uko bwari bumeze. Ubwo birangiye arakaye rwose birangiye arakaye ati nzongera kugaruka mu bintu bya Kowa, ari uko mainnet yageze rwose. Ati noneho ubungubu Kowa reka nyifate nk'umutako uri muri telefone yanjye, ikomeze take telefone yanjye. Mugabo rwose abonye batavuze ku bya mainnet birangiye arakara, ariko nawe warakara. Yakomeje agira ati ngewe nifitiye udukoin twa Kowa, uduko turenga 200 rwose, utwo ngutwo turampagije. Subscribe. Ngo ndekera aho ngaho rwose, utwo turamuhagije. Hanyuma noneho uyu bita Anderson ahita bihuhura ahita avuga ati ubundi rero ibyo kuvuga ni ibyusa, mainnet iri muri fourth quarter, ubundi muri fourth quarter ubwo ni nko mu kwa cumi na kumwe ndetse no kwa 12 uri kumva. Aravuga ati itangazo rero ni mu kanya, vuba cyane turaje turibone. Hanyuma rero abantu bari kunkurikira kuri YouTube nagira ngo mbabwire ko kuri channel yanjye nashyizeho ibindi bintu byinshi cyane, channel ya Telegram nashyizeho ibindi bintu byinshi kandi bivuga kuri Kowa, amakuru ya nyayo avuga kuri Kowa, utundi dutangazo nasomye ntabashije gushyira kuri YouTube. Hanyuma rero utundi nasomye ntabashije gushyira kuri YouTube turi hano kuri ino channel. Abantu rero bakurikira channel ya Telegram yanjye ntimwigire ushatse wakupa video kuko ntahanga hirangiriye. Hanyuma rero ibi ngiye kubyumvisha abantu batigeze bagira kuri channel yanjye ya Telegram, abantu batazi kwinabaho iyi channel ya Telegram. Ibi ngibi ni mwebwe bireba kuko ntabwo mwigeze mubyumva kandi utungutu ni ingenzi, sinagenda ntadushyize natwo kuri YouTube. Hanyuma rero dore uko byari byifashe muri channel yanjye ya Telegram. Nabyutse mu gitondo nshyiraho ibi ngibi, nahereye hano, ibi ni bya spikes ntibitureba, ntabwo bivuga kuri Kowa ibi ngibi. Ahubwo reka duhere hano tureba ibivuga kuri Kowa. Aka gatangazo murakabona ukuntu kameze, murasoma hanyuma nimumara gusoma mufata pose usome hanyuma wumve aya magambo, sinshaka kuyasubiramo kabisa. Iyo foto iri munsi ni ya Kowa. Hanyuma rero iyo foto ya Kowa, uwo muntu witwa Satoshi Kowa yari kuvuga ati I said clearly, narabivuze neza kandi byumvikana, muriteguye ngo mwakire Kowa, muriteguye ku bwa Kowa. Hanyuma rero arongera arandika munsi muri comment bwe yandikiye ati mwebwe mwitegure ku matangazo ariyo yose aturutse kuri account ya Kowa ya official account. Uwo munsi atavuga ati ntimukabeshye, oya mbaye nimero 9 ndavuga ati ntimukatubeshye mwana, izaba muri fourth Kowa.
hanyuma uwo watanze itangazo umunsi atavuga ati ati ejo niyo munsi wa nyuma wa Sadikoa. Hanyuma rero ngo state de menet state de menet immediately ngo menet ako kanya zai mukeka ko izahita itangira ibyo ngibyo byo ntabwo ari byo. Hanyuma ahita akomeza aravuga ati the mainnet should be notified of the shutdown first. Ni ukuvuga ngo meyi mbere y'uko mainnet iba bazabanza batubwire baduhe igihe mbere ya byose. Ni ukuvuga ngo ejo niwe munsi wa nyuma ku gihe bari baravugiyeho mainnet izabera. Ntituzi rero niba ari vuba ngaha cyangwa se ari mu gihe kiri imbere, kuko bari baravuze ko 95% mainnet ishobora kuzaba muri uku kwezi. None ukwezi kurarangiye, uko ka 5% wenda hari niko kari gutuma biba bimeze. Subscribe ukundi kwezi kuzaza. Ya muribuka ko bavuze ko 95% bishobora kuba, hanyuma 5% wenda hari ntibishobora kuba. Ibi biba nibiki rero ni mainnet. Hanyuma rero muri ako gatangazo ko yabyutse yandika yari iri kuvuga ku bintu byinshi, iri gusobanura ibintu bya ko ari kuvuga ko inzira nziza zo kugira ngo muri wowe ibyiza bigende bihindagurika ari inzira nziza ari uguca muri koa kugira ngo ibyiza muri wowe bihinduke. Hanyuma rero abakomeza bavuga ibintu bya mainnet, bari kuvuga bati isaha ni isaha igira icyo aricyo cyose, umunota n'umunota ku munota igice cyo cyose koa yagira ku isoko, koa igice cyo cyose yaduhera amafaranga, igice cyo cyose koa mainnet logi yayo yaba. Bavuga yuko ibyo byagutungura igihe cyawe ushobora kubona ibayo no munsi ejo cyangwa ejo bundi ibintu nk'ibyo ngibyo, bari kuvuga ngo ntiyagutungura. Niko bo babivuga ngitsome byanditse, ninjye mbabeshya mujye mumenya ko nanjye nabeshywe. Ngitsome byanditse ntabwo mvuga ibyanjye cyangwa se ntabwo mvuga nsome byanditse wenda nkarenzaho nuko mbibona. Hanyuma rero bari kuvuga ngo igihe cyo ngo ko yajya ku isoko igihe cyo cyose. Hanyuma rero bari kuvuga yuko ubugenzuzi bwakozwe, niba koko bufite security ya nyayo nta kabuza ko yajya ku isoko ibyo byose. Hanyuma kandi bahereza ama congratulations bishimira kuvuga kwa koa kwaba kubayeho. Bakongera bakibutsa abantu yuko bashobora kumayininga, nanone banyuze kuri link abashyashya bataramayininga bashobora kumayininga kubera ko koa mayininga yayo izarangira ku itariki 12/12. Rero aya matangazo yose yari ari kuvuga ko bijyanye na koa ewana nta kibazo rwose. Bijyanye na koa bishobora kuba mainnet ishobora kuba cyangwa se ntinabe cyangwa ibyo nibyo bakomezaga bavuga. Rero tujye ku giti cyanjye uko mbyizera nkurikije amarangamutima yanjye, koa mainnet ntabwo iri bube kabisa. Niko mbibona ngiye kujya mbyizera birangora. Mainnet ngenda abona itari bube ako sinzi wenda izaba ikindi gihe cya kera, ariko ngiye ku giti cyanjye kubera ko baba bashaka ngo abantu babanze bamayininge byinshi ahari wenda simbizi. Ngiye mbona ewana kwakira amafaranga nk'aya ngaya simba ndi kubyiyumvisha neza, wenda bizera bo babyizeye, ariko ngiye ndi kumva ewana birakomeye biragoye. Alright, hanyuma rero akandi gatangazo ni akangaka muri kureba. Akangaka kari kari kuvuga koko hejuru kavuga kuri koa, umuntu yapostinze aravuga ati mujye muri destinet cyangwa se mugende muri destinet murebe noneho koa imwe ihagaze $900. $900 ni amafaranga menshi cyane, menshi cyane. Dolari imwe ni igihumbi uza kubishyira muri karikireta yawe, nawe urebe $900 ni amafaranga menshi cyane. Hanyuma niba koa imwe ingana na $900 ubu ngubu noneho byavuye ku madolari, ko imwe yanganaga $100 mu gihe cya mainnet ya mbere mu bihe bya mbere, noneho ubu ngubu bigeze kuri $900 n'ibindi n'ibindi. Rimwe rero akomeza aravuga ati reka dukomeze dukoresha mainnet kugira ngo turebe agaciro koa iri busohokereho cyangwa se mainnet yayo iri bubereho. Abantu benshi rero bizeye mainnet, ariko hari benshi babyizeye ko mainnet iri bube pe, hari benshi babyizeye ariko hari n'abandi benshi cyane batabyizeye. Ako gafoto rero nicyo ngicyo kasobanuraga muri rusange. Alright, ngiyango murabyumvishe rero ako gafoto n'icyo kasobanuraga muri rusange n'ibindi n'ibindi. Hanyuma rero ino channel ya Dumezo waza ukayi joininga ukakanda join kuri Telegram, link yayo uraza kuyibona muri video description, ndaza gusigamo link wanayimbaza kuri WhatsApp ukambaza Telegram channel. Ni ukuvuga ngo hari YouTube channel ariyo yiyo uri kureberaho video, hakabaho na Telegram channel ariyo iyi ngiyi yari iri kuvuga ibi bintu, aya marikode yari kuyavuga kuko mba nohereje nk'ibintu byinshi bigiye bitandukanye by'ingenzi. Wowe rero waza ugahitamo icy'ingenzi, nibwo gifungura waza ugahitamo icy'ingenzi, wamara guhitamo icy'ingenzi rero akaba ari cyo nyine ureba. Nzajya mvuga hano mining mvuge n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. Ndagushimiye wowe nkurikiye, ndagusaba gukora subscribe, nyamuneka ntukarebe video ngo ugende udakoze subscribe, kuko gukora subscribe nta kindi bigusaba ni ugukanda ibuto imwe, kandi subscribe buriya iba ari inkunga ikomeye. Ndagushimiye subscribe.